The New Times. Igihugu cyemeje gukora uwo munsi buri mwaka nkuko bawukora yenda buri kwezi buri mezi atatu buri mezi atandatu buri myaka ibiri se cyangwa buri myaka itanu ariko ubu ngubu igiteganijwe nuko buri mwaka twibuka intwari zacu tuzizirikana tukazizihiza tukishima tukazishimira tukibukana ya masomo baduha na rwa rugero rwiza baduha kugira ngo binadufashe kwigisha abanyarwanda bariho bizanigisha abavuka bazagira uwo mutima w'ubutwari uwo bwitange bakomeze kubaka igihugu bakomereza abandi bagejeje bakomeze bakizamura mu bukungu mu mibereho myiza mu buyobozi bwiza n'ibindi byose byatuma abanyarwanda dutera imbere tukagira n'ubuzima bwiza